Ni amakuru n'ubundi navuga ko ari mabi atugezeho aka kanya kuri wa mugore wa Celestin Ntawuyirushamaboko. Reka mbanze mfate umwanya nifurize iruhuko ridashira Celestin Ntawuyirushamaboko. N'abantu benshi bababajwe n'urupfu rw'uyu mugabo. Umugabo wari umuhanga cyane mu itangazamakuru. Byagarutsweho na Cleophas Barore, umuyobozi w'urwego rukuru rw'itangazamakuru mu Rwanda. Uburyo yavuze ukuntu itangazamakuru ryo mu Rwanda ribuze umugabo w'umuhanga cyane. Reka mfate uyu mwanya mvuge ngo rest in peace kuri Celestin Ntawuyirushamaboko. Hanyuma reka mbagezeho ibi bintu, amakuru navuga ko ari mabi. Mw'abantu mwe, ibitekerezo biraza kuba byaba byinshi kuri iyi nkuru, ndabyizeye. Sinzi ukuntu ibi bintu uri buze kuza kuba wabifata. Mw'abantu, wa mugore mukuru wa Celestin Ntawuyirushamaboko, amwe mu makuru twamenye kugira ngo nkugezeho ngo kuri ubu ngubu bimeze gute, uri buze kuza kuba wagira ikiniga bitewe n'ibi bintu. Hanyuma amakuru ya mbere twamenye ni uko Celestin Ntawuyirushamaboko ngo hari hashize imyaka igera muri itanu batandukanye. Bari hashize imyaka igera muri itanu batakibana, ubwo baratandukanye. Ngira ngo inkuru ya mbere nakugejejeho, nakubwiye ibintu byinshi cyane byagiye bigaragazwa n'abaturage baturanye n'uyu muryango cyangwa se baturanye n'uyu mugore mukuru wa Celestin Ntawuyirushamaboko. Uburyo bavuze ukuntu yamufataga, ukuntu yamuhozaga ku nkeke, nabikugejejeho. Ndanagenda nkubwiramo dukeya kugira ngo uze kuza kuba wakumva ukuntu ibintu ari hatari, wa mugani mu mvugo z'iki gihe. Ndaza nkugezaho bimwe na bimwe ukuntu bikaze. Ngira ngo wenda kugira ngo ubyumve nkugezeho ngo kuri ubu ngubu bimeze gute. Ngira ngo murabyibuka amwe mu makuru navuga ko nakugejejeho yatangajwe na bamwe mu baturage baturanye n'uyu mugore mukuru wa Celestin Ntawuyirushamaboko. Ngira ngo muribuka uburyo nababwiye igihe Celestin Ntawuyirushamaboko igihe yarwaraga, igihe yari ameze nabi, uko yasabye uyu mugore mukuru ngo aze kuza kurwarira iwe kubera ko abona ameze nabi, hanyuma ngo uyu mugore aza kuza kuba yabyanga. Aya ni amakuru navuga ko yababaje abantu. Aya ni amakuru yateye abantu agahinda. Ahubwo abantu baza kwibaza uburyo uyu mugore yahise agera mu itangazamakuru avuga ngo nyine navuga ko benshi bavuze bati ni ugusebya kugira ngo abe yategereza ishyingurwa rya Celestin Ntawuyirushamaboko rirangiye hanyuma akaza byibura kuba yavuga ibyo bintu. Abantu baza kwibaza ibyo bintu. Ibyo byose ni byo ngiye kuza kuba nakugezaho. Ngira ngo ingingo ku yindi uko ngenda mbikubwira ni ingingo navuga ko ziragenda zuzuzanya, hanyuma n'inkuru ya mbere nanakugejejeho biragenda byuzuzanya gatanu kuri gatanu. Anariyo mpamvu nkurarikira ngo ukomeze unkurikire. Hanyuma ku itariki ya 15 z'ukwa kane habaye iki? Ku itariki ya 13 habaye iki? Mbere y'uko apfa, mbere y'umunsi umwe, ese byagenze gute? Ndagira ngo ibyo byose ukomeze unkurikire, ufate aya matariki mu mutwe, hanyuma kugira ngo uze kuza kumva iyi nkuru neza. Hanyuma ikintu gihari cya mbere kibabaje, ikintu cya mbere gihari kibabaje kuri ubu ngubu ndiho ndabagezaho iyi nkuru, ni uko inzu ya Celestin Ntawuyirushamaboko kuri ubu ngubu iri ku isoko. Nk'abantu mwe, ni amakuru ari kugenda ababaza abantu. Nongere nsubiremo, ikintu kiri gutera abantu agahinda ndetse n'abaturanyi ba Celestin Ntawuyirushamaboko kuri iyi nzu yiwe ni uko kuri ubu ngubu iyi nzu iri ku isoko. Ibi byose mbabarira untege amatwi, ndakubwira ngo ese ni inzu igeze ku isoko gute? Nyuma y'iminsi ingahe? Nyuma y'iminsi itarenze itatu Celestin Ntawuyirushamaboko ashyinguwe.
nukuri birababaje cyane. Ngirango ibyo byose n'umundi ndaza ku iby'iyinzu ndaza kuza kuba nabisanisha no kujya mu itangazamakuru kwa nyina w'abari Claudine umugore mukuru wa Celestin Ntawuyirushamaboko. Hanyuma abantu benshi bavuze batese kubera icyo uyu mugore ari gutsimbarara ku kintu kijyanye n'imitungo. Ibi nagiye mu itangazamakuru ari kurira amarira akagwa nyine ukabona agenda agaragaza uburyo ibintu nyine by'imitungo by'imodoka ibyangombwa ibyo byose. Iby'inzu ati yubatse amazu yaguze ibibanza ati ntabwo nzi ahantu biri. Ibyo byose uraza kuza ko wabyumva ndetse na statement yatanzwe n'Ukwezi TV. Ibi bintu bagiye babigarukaho bati ibyangombwa nta na kimwe yimwe uburenganzira. Ati mpamvu yatanze ikiganiro ni ukugira ngo ikiganiro cyagiye hanze kugira ngo ahabwe uburenganzira, ntabwo aramenya buri kimwe ahantu kiri ibintu nk'ibyo ngibyo. Ngira ngo ni ibintu uriho urumva, hanyuma komeza unkurikire, hanyuma nkubwire ngo bimeze gute. Hanyuma kuri ubu ngubu nk'uko nabikubwiraga, iyi nzu ya Celestin Ntawuyirushamaboko iri ku isoko. Abaturanyi, abakomisiyoneri b'ahantu bagenda bavuga ko iyi nzu ya Celestin Ntawuyirushamaboko iri ku isoko. Kimwe mu bintu bihari ngo ni uko iyi nzu iri muri kredi, iri mu bibazo. Ni ukuvuga ngo yatanzweho ingwate. Celestin Ntawuyirushamaboko ngo yitabye Imana iyi nzu itararangiza kuba kredi nyine yafashe itararangiza kwishyurwa. Hanyuma iyi nzu yiwe yari iri muri kredi ndetse n'uyu mugore abizi. Ngo ni nayo mpamvu mwabonye igihe yakoraga ikiganiro mu itangazamakuru uyu mugore mbere yuko Celestin Ntawuyirushamaboko ashyingurwa abantu bakiri mu kababaro. Ngo niyo mpamvu mwabonaga uyu mukore ahihibikana akavuga ati ibyangombwa ndabishaka, nshaka icyangombwa cy'uko umugabo wanjye yapfuye. Ibyo bintu abishaka vuba. Ngira ngo murabyibuka byabaye mbere yuko ni ibintu byabaye hashize nk'iminsi nk'ibiri gutyo Celestin Ntawuyirushamaboko yitabye Imana. Hanyuma ukabona akavuga ati nshaka icyangombwa ko yitabye Imana. Ngira ngo nka statement yatanzwe, ngira ngo na makuru yagiye hanze muri ya statement y'Ukwezi TV, ngira ngo mwabibonye ubanza ari ingingo ya gatanu avuga uburyo uyu mugore wa Celestin Ntawuyirushamaboko yagiye ku bitaro bya Kibagabaga ahantu Celestin Ntawuyirushamaboko yari aruhukiye mbere yuko ashyingurwa. Hanyuma ngo yiriwe aho ngaho yaragiye gushaka icyangombwa cy'uko Celestin Ntawuyirushamaboko yapfuye cyangwa se yitabye Imana. Bavuga ko yiriwe aho ngaho icyo cyangombwa atakibonye. Avuga ko yagize agahinda gakomeye cyane bitewe no kubura iki cyangombwa. Hanyuma akavuga ati ngira ngo murabyibuka ni ikiganiro yatanze aravuga ati njyewe imitungo nk'uko nimaze kubikubwira ati afite imitungo ati ntabwo nzahira ati ibyangombwa by'ubutaka inzu yubatse ibibanza ntabwo nzahantu biri ati rwose ati washu byashoboka ko iyo nshoreki ya kabiri ari ibifite imodoka ntabwo nzahanira ati nshoreki ya kabiri agenda avuga ati nshoreki ya kabiri akanarira. Ibyo ni ibintu mwibuka cyane, ni ibintu nakugejejeho ndetse byanatrendinze mu bitangazamakuru. Ibyo byose impamvu yabikoraga ibyo byose afite agahinda k'iyo mitungo k'iyo modoka ndaza kuza kuba nanakubwira iby'iyo modoka ukuntu bimeze. Nk'abantu mwe birababaje, ni ukuri birababaje cyane ndetse cyane. Ibintu biri gukomeza kuvugwa kandi Celestin Ntawuyirushamaboko yiruhukiye atakihume ku mwuka w'abazima, ibintu bigakomeza kuba byavuga. Birababaje cyane, nongere nsubiremo. Nariho nkubwira impamvu uyu mugore yagiye mu itangazamakuru afite ako gahinda ngo kwari ukugira ngo iyi nzu ayishyire ku isoko bikiri mu maguru mashya. Hanyuma biyagaragaza icyangombwa nibajya kuvuga bati none iyi nzu
uko yanditswe kuri Celestin Ntawuyirushamaboko nawe, hanyuma byagaragaza ko umugabo we yapfuye hanyuma aze kuza kuba yayigurisha mu maguru mashya kubera ko iyi nzu ngo iri mu bibazo bya kredi. Hanyuma ayo namakuru ahari ku kijyanye n'inzu ko umugore ariho aragurisha inzu ya Celestin Ntawuyirushamaboko. Bari bamaze imyaka itanu batandukanye. Ayo namakuru. Hanyuma ku kijyanye n'imodoka, nk'uko nari maze kubikubwira, wamwumvise mu itangazamakuru avuga ati imodoka yagendagamo ntabwo nzahaniri, ati inshoreke bimwe nakubwiye ati ubundi yashyiraga mu majwi inshoreke. Inshoreke yasahuraga ibintu hano akabishyira inshoreke. Ntabwo yanyitagaho, yari afite inshoreke, inshoreke ye yarampamagaraga ikanuka. Nabibwira Celestin Ntawuyirushamaboko ati mukomeze mutukane, nibyo bisubizo yamaga. Ibyo ni ibintu mwibuka cyane yarabivuze. Ati inshoreke, inshoreke, inshoreke niyo ifite ibintu byose, ibyangombwa byose. Kandi njyewe twarasezeranye. Ngira ngo ibyo ni ibintu uri gukomeza kunkurikira ndetse no kumva ukuntu iyi kesi imeze, ndiho ndakugezaho. Ku kijyanye n'iyo modoka navugaga, iyi modoka ngo yayihawe n'ikigo yari asanzwe akorera. Anariyo mpamvu ibyo byose ndaza kuza kubikubwira, anariyo mpamvu yavugaga ati imodoka ntabwo nzahantiri. Kumbi ya modoka yashubijwe mu kigo yakoreragamo. Utese byagenze gute imodoka yariye kugira ngo isubizwe mu kigo yakoreragamo? Byagenze gute? Ni ukuvuga hari igihe ugira akazi, hanyuma murabizi neza ni umugabo navuga ko wari ufatiye runini iki gitangazamakuru nashatse kuba navuga, murakize, yari afatiye runini iki gitangazamakuru. Hanyuma hari ukuntu umubosi aba ashaka korohereza abakozi, ni nabyo byabaye, ashaka korohereza Celestin Ntawuyirushamaboko. Bumvikana ko amuha iyo modoka nyuma ngo ku mushahara bakajya bakataho udufaranga mpaka iyo modoka irangiye. Hanyuma ngo ni amasezerano yaje kuvugururwa, ahubwo bumvikana ko iyi modoka agiye kuyihabwa akajya anyweshyerezwa esanse ku kwezi agafashwa, hanyuma igihe agiye kuri tere cyangwa se agiye gukora inkuru. Ubwo muramuzi nyine zira nkuru yakoraga byasabaga kuba ari kuri tere cyane, hanyuma bumvikana ko ahubwo iyi modoka yaba iya kampani cyangwa se iy'ikinyamakuru nyine kigira gitangazamakuru yakoreraga, hanyuma igihe azaba atakigikorera cyangwa se yumva ashaka kugenda, imodoka azayisigira igitangazamakuru hanyuma kikayigumana. Anariyo makuru kuri ubu ngubu ahari ko imodoka yamaze gusubizwa ku gitangazamakuru yakoreraga. Ready? Niyo mpamvu uriya mugore yajyaga mu itangazamakuru ati nshaka za perimi, ibyo byose yarabishakaga ati nshaka za perime, nshaka ibyangombwa, nshaka amarangamuntu kugira ngo nyine na modoka ndetse na biriya by'amazu byose uyu mugore iyo nshoreke nyine yavugaga mu itangazamakuru kugira ngo nyine itagira kimwe mu bintu isigarana cyangwa se ifata. Ngira ngo ibyo ni ibintu uri kumva. Ikintu kibihamya ni iki kintu ngiye kukubwira. Uyu mugore ni umugore utarifuzaga ko uriya mugore wa kabiri agera n'ahantu kuvuga ngo bari kumusezeraho bwa nyuma ngo aze kuza byibura ngo ibe yasezeraho Celestin Ntawuyirushamaboko. Urumva navuga ko ari umugore byibura niba koko ibintu abaturage bavuga ari byo baturanye n'uyu muryango wa Celestin Ntawuyirushamaboko, navuga ko ari ibintu byarimo urwango uyu mugore mukuru yangaga uyu mugore muto ku rwego rwo hejuru. Dore ko amwe mu marangamutima n'uyu mugore muto yagiye yerekana, bwo yagiye yerekana ko nta kibazo, yagiye yerekana ko nta kibazo, ibyo byo kuvuga ngo
ntabwo ashaka ko bajya gusezera ku murambo hanyuma cyangwa se ngo ikiriyo kibera iwabo w'umugore mutoya. Rwose uyu mugore mutoya we yaravugaga ati rwose nta kibazo bamujyane ku mugore mukuru aba ariho wamusezera ati rwose nta kibazo ati kuko niwe basezeranye. Amakuru ahari rwose agenda avuga ati nta kibazo njyewe nta kibazo umugore ngo ugende unabana n'abaturage neza. Ariko uyu mugore mukuru no mu gihe cyo gushyingura ni umugore wavuze ati ntabwo nshaka ko uyu mugore mutoya yinjira mu modoka irimo isanduku y'umugabo wanjye. Hanyuma ngo yaninjiyemo aravuga ati ntabwo mbishaka. Ngo ahantu yamuhaye uburenganzira ngo ni ukujya mu rusengero, bimwe mu bintu yamuhaye uburenganzira ngo ni ukujya mu rusengero bari waramusengera, hanyuma no gushyingura naho habiri yamuhaye ngo uburenganzira aba ari wajya. Nabwo abantu ngira ngo mwaribonye mu mafoto babonye umugore mukuru gusa, ntabwo uriya mugore muto na ntama ifoto ye wavuga ngo ari hehe, usibye abantu bari bamuzi nabwo ari nk'iyo utapfa kumenya ngo bimeze gute. No mu rusengero kubera ko yari yamubujije ngo ntaze kuza kuba yamuseze byamwimye uburenganzira ko atamushaka ko adashaka kwahagera, ngo pasiteri ye yavugaga ati ese nta bantu bataramusezeraho bwa nyuma kugira ngo baze byibura amahirwe batacikanwa, ngo ni umugore wafashe iya mbere hanyuma muri abo ngo bari bacikanwe kubera ko yari yavuze ati se none ubundi ko adashaka ko nza kumusezeraho adashaka ko njya gukura umurambo muri morgue kugira ngo tube turi kumwe, none ndabigira gute. Hanyuma uyu mugore ngo niwe waje bwa nyuma aza kuza kuba yasezeraho umugabo we batasezeranye. Ibyo ni ibintu uriho urumva, iby'imodoka byose kugira ngo ateze inzu mwabyumvise ko iri mu bibazo, ngira ngo sinzi ukuntu uri kubyumva. Ku kijyanye na atelier, inkuru ya mbere nabagejejeho abaturage bavuze ko yamushingiye atelier de couture cyangwa se atelier yo kudoda. Ku kijyanye na atelier ngo hari ahantu nyine nk'umugabo umuntu aba higa wenda navuga ko bitandukanye ho gatoya n'inkuru bwa mbere nabagejejeho bwa mbere kuri iki kijyanye na atelier. Ariko ngo hari ahantu uyu mugabo navuga ko ari nka in addition n'ahantu ngo uyu mugabo yakuye imashini zigera mu ijana, ubwo ntumbaze ngo yazibonye gute cyangwa se n'inkunga bamuteye. Ariko uyu mugabo ngo yabonye imashini ijana hanyuma yegera umugore amubwira ati se none ko hano nabonye imashini ijana nta kuntu twashinga atelier hanyuma ukayikontorora dore ko yazadutunga igatunga n'abana. Hanyuma atelier barashinga. Ariko ngo kuri ubu ngubu iyi atelier ngo sinzi ukuntu byaje kugenda byararangiye, ubwo nyine ubwo niba baragurishije niba byaragenze gute ngo iyo atelier ntayihari. Urukundo rw'umugore mutoya yari afite igihe umugabo we yitabaga Imana, yari afite interview ngo muri ambasade y'Amerika, yari afite interview y'akazi. Kugira ngo ubyumve urukundo rw'umugore mutoya ukuntu yakundaga Celestin Ntawuyirushamaboko, dore ko yanamurwaje, dore ko yakoze buri kimwe, bimwe byatangaje n'abantu kuba ngo umugore mukuru yaravugaga ko ashaka imodoka ngo ayisigarane, benshi bakavuga bati aho kugira ngo banayigwa ahubwo bayayiha n'umuntu wanamurwaje, dore ko ngo yanashatse no kuza kurwarira iwawe ukabyanga. Ibintu nk'ibyo biri kugenda bivuga. Urukundo ni ibyo nakubwiraga, urukundo ngo rw'uyu mugore muto yakundaga Celestin Ntawuyirushamaboko ngo yari afite ikizamini cy'akazi cyangwa se interview ari bukore muri ambasade y'Amerika. Hanyuma aza kuza kuhamagara aravuga ati umugabo wanjye yitabye Imana ntabwo nkibonetse, none nuko nguko nyine ibintu bigenda. Ngira ngo ni ibintu uriho urumva kugira ngo ujye gukora interview muri ambasade y'Amerika
ni ukuvuga ngo nubwo waba ufite akazi gaciriritse na akazi kaba karakubeshaho ubuhembwa amafaranga menshi akubeshaho ubuzima bwawe bwose iyo ukoze neza. Hanyuma ibyo ni ibintu uri kumva. Aya namwe mu makuru twagiye n'ubundi dukura ku banyamakuru cyangwa se ku itangazamakuru ryagiye riganira n'aba baturage bavuga bati nuko nguku ibintu bimeze, bati ibyo byose. Hari n'abagenda ariko batwandikira n'ubundi bakatubwira bati ibi bintu nibyo niko bimeze, uyu mugore yari mubi. Ni umugore wabaniye nabi Celestin Ntawuyirushamaboko, yamubaniye nabi, yamuzaga ku nkeke. Ngira ngo inkuru ya mbere mwarayumvise, ushobora kuba wayireba niba utarigeze wumva ibi bintu. Ni inkuru navuga ko yakavarinze buri kimwe ukuntu uyu mugore yabanaga na Celestin, n'ubundi amakuru twakuye mu baturage mu ishyingurwa rya Celestin Ntawuyirushamaboko. Ukumva ko rero ari ibintu bikomeye cyane, ngira ngo wabyumvise. Navuga ko kuri ubu ngubu ari ayo makuru, navuga ko ahari ku kijyanye n'umuryango Celestin Ntawuyirushamaboko asize kuri ubu ngubu nk'uko hari n'ubuhe, ngira ngo mwabyumvise. Aho benshi noneho bari kugenda bazamura amarangamutima bitewe kuko n'ibi bintu uyu mugore wa Celestin Ntawuyirushamaboko yaba ari gukora. Urumva ni inzira mu bibazo, hanyuma we rwihishwa ashaka kuyishyira ku isoko, iri no ku isoko bari kuyishakira abakiriya kugira ngo bayigure. Ari umugore mukuru ubikoze, ngira ngo sinzi ukuntu uri kubyumva, ngira ngo ni ibintu uri urumva. Ikindi kintu wenda nibajye ni uko murabyibuka ku itariki ya 15, itariki ya 15 ubwo hari hashize umunsi umwe yitabye Imana, ukuntu timu y'ikinyamakuru yakoreraga yagiye kwa Celestin Ntawuyirushamaboko ku mugore mukuru, hanyuma kugira ngo baganire uburyo baza gushyingura Celestin Ntawuyirushamaboko. Babajije umugore batese bimeze gutanga, aravuga ati nta n'iritoboye mfite, ati nta mafaranga, ati rwose nta n'ibiryo, ahubwo abantu bari buzanga baje no mu ndabura n'ikintu mbakiriza. Hanyuma ati muri korakora, hanyuma baza guteranya umugore baramuhahira, hanyuma nuko nere bavuze ati nta kintu mfite. Urumva ntibari kumubaza ibihumbi 50, ntibari kumubaza ibihumbi 200, ati byo gushyingura. Hanyuma nibwo mwabonye timu y'ahantu yakoreraga cyangwa se kira gitangazamakuru yakoreraga byahise bibajya mu maboko, hanyuma baza kuza kuba bamushyingura. Ngira ngo nibo mwabonye ko aribo bamushyinguraga. Ya ku itariki ya 16 mwarabibonye ajya mu itangazamakuru n'ubundi. Ibyo byarabaye ku ya 15 mu itangazamakuru ku itariki ya 16. Umugore arangije aragenda aravuga ati nuko nguko ibintu bimeze, bati nuko dore A B C D kugera kuri Z, nuko nguko bimeze, ndi kwimwa uburenganzira ku mugabo wanjye, barashaka kumushyingura nkaho atagira umuryango asize. Ibyo ni ibintu muri kwibuka, barashaka kumushyingura nta bazi, wagira ngo nta muryango, wagira ngo nta muryango asize. Akaba baracyana ati nimwe uburenganzira ku murambo w'umugabo wanjye, ati barambwiye ko nzamubona ku munsi wo gushyingura nk'abandi bose, ati nshaka kumureba byibura nkamenya icyamwishe icyo yazize. Ariko kandi andi makuru agatangaza abantu ukuntu umugore ari warashyuha mu gihe yitangarije ubwe ko atarazi ko yanitabye Imana, atanigeze amenya ko yarwaye. Hanyuma abantu bagashyo bakavuga bati se none si mu by'ukuri ni icyo cyishe nyuma yo gushyuha gutya ngo ageze mu itangazamakuru agenda avuga ibintu by'imitungo, ndashaka imodoka, ndashaka ibyangombwa, ntabwo ndabona umurambo w'umugabo wanjye, nagiye Kibagabaga gushaka icyangombwa cy'uko yapfuye, ati nimwe uburenganzira buri kimwe. Ni ibintu wumva ko sinzi ukuntu uri kurabyumva, ni ibintu wumva ko harimo ibindi bintu nyine utamenya by'ibyari byo, ngira ngo ni ibintu uriho urumva. Mugore ajya mu itangazamakuru ati bimeze gutya, bimeze gutya, ati rwose ati sinigeze mbimenya na gakeya,
ibyo ni ibintu uriho urumva. Hanyuma reka mbashimire cyane mwe mwese mukomeza kudukurikira gatanu kuri gatanu. Reka mbaze nkurarikire kandi niba utarakanda subscribe kandi subscribe, like, share ndetse na comment. Kugira ngo nitujya dushyiraho inkuru wowe ujye uba mu ba mbere bagenda badukurikira gatanu kuri gatanu. Niyo nkuru navuga ko nari nkufitiye andi makuru mashya kuri ubu ngubu ari kugenda ababaza abantu. Bitewe n'ibintu abaturage bari kugenda batangaza baturanye n'uyu mugore Claudine, aho ari amakuru ari kugenda ababaza abantu bitewe n'ibi bintu ari kugenda akora. Hanyuma niba utarumvise ibya mbere cyangwa se ya nkuru nakugejejeho ukuntu ibintu bimeze ububi buri kimwe, banza ubyumve n'ukuri uri buze kuza kuba warira. Kugira ngo ni ukuvuga ngo ni ibintu byuzuzanya n'iyi nkuru nkugejejeho ibintu bya mbere. Niba utarabyumvise banza ubyumve. Reka mbanze ntangirire kuri iki kintu kugira ngo uze kumva umujyo cyangwa se iyi operasiyo ukuntu imeze. Amakuru dufite nuko Celestin Ntawuyirushamaboko igihe yarwaraga mw'abantu mwe. Nongere nsubiremo igihe Celestin Ntawuyirushamaboko yarwaraga ngo yasabye uyu mugore we mukuru Claudine ko yaza kurwarira iwe, hanyuma uyu mugore arabyanga. Utese kubera iki yabyanze? Ibyo byose uraza kuza kuba wabikurikirana muri iyi nkuru. Ntabwo bari bakibana ariko uraza kuza kumva amarangamutima uyu mugore yagize nyuma avuga ibintu mu itangazamakuru. Uraza kubyumva ibintu by'ibinyoma, ukuntu byari ibinyoma, ese yaragamije iki? Ibintu nk'ibyo ngibyo aho benshi bari kugenda banavuga bati navuga ko ari ibitekerezo by'abantu, aho benshi bari kuvuga bati bitewe n'ukuntu benshi bamubonaga ukuntu yari yaracitse intege, benshi bakavuga ko Celestin Ntawuyirushamaboko yari yararozwe. Ariko kandi abantu benshi hari n'abari gushyira mu majwi uyu mugore. Reka mbivuge gutya, ntabwo ari njye, ntabwo ari ibitekerezo byanjye, na amarangamutima y'abantu. Ahantu henshi hari kugenda havugwa inkuru za Celestin Ntawuyirushamaboko, benshi bakwanariza uburyo uyu mugore yagiye mu itangazamakuru bakavuga bati ibi bintu birimo akanati wanasanga nari we wamuruze. Ibyo byose by'inyungu z'imitungo, ibyo byose ngiye kuza kuba nabikubwira hanyuma uze kuza kuba wasobanukirwa. Celestin Ntawuyirushamaboko nk'uko natangiye mbikubwira yararwaye agifatwa n'uburwayi. Ngira ngo mwarabyumvise amakuru yagiye ajya hanze abantu bakorana nawe bavuga bati yarwaye amezi abiri hanyuma aza kuza gukira, hanyuma tuza kuza kuba twatungurwa ubwo ku itariki ya 12 na 13 bavuga bati rwose ameze nabi. Tariki ya 12 yari yakoze by the way inkuru kuri BTN TV, aho abantu benshi baguye mu kantu baravuga bati uru rupfu uyu mugabo apfuye ni ukuri ni urupfu rw'amarabira, kuko yagiye mu bitaro ku itariki ya 13 hanyuma ku ya 14 aza kuza kubikwa ko byarangiye. Ibyo byose ngiye kuza kuba nabikubwira. Hanyuma ni umugore kuri ubu ngubu usobanurwa nk'umugore mubi. Abaturanyi b'uyu mugore bavuga uburyo uyu mugore ari umuntu mubi. Ubwangana ni nk'inkuru ntangiriye mu mizi, bavuga uburyo ari umuntu mubi. Ububi bwiwe bamwe mu baturage banza wumva iki kintu ngo mama wa Celestin Ntawuyirushamaboko ubwo yari agihari kuri ubu ngubu yaritahiye yitabye Imana, ngo mama wa Celestin Ntawuyirushamaboko ngo yigeze gusura, urabyumva neza, yigeze gusura uyu muryango Celestin Ntawuyirushamaboko ari kumwe n'umugore we. Hanyuma n'abaturanyi basobanura uburyo mama wa Celestin Ntawuyirushamaboko yageze ku gipangu agakomanga, hanyuma uyu mugore ngo yanga gufungurira mama wa Celestin Ntawuyirushamaboko. Mw'abantu mwe ibi bintu biteye amarangamutima. Ibi ni ibintu bitangazwa n'abaturage baturanye n'uyu muryango cyangwa se n'uyu mugore, ibintu bikomeye cyane.
hanyuma muri uko kwanga kumufungurira noneho imvura ngo yaraguye. Mama wa Celestin ngo Ntawuyirushamaboko ngo yararwaye, hari ukuntu nyine y'umuntu akuze abyimbirwa amaguru, ngira ngo sinzi ukuntu iyo ndwara bayita, ngo yararwaye ikigihe ngo imvura yaramunyagiye, hanyuma yicara muri pasiparumu ziri hanze y'igipangu, imvura iramunyagira mpaka imushiriyeho. Uyu mugore wa Celestin Ntawuyirushamaboko abizi neza ko mama wa Celestin Ntawuyirushamaboko ari hanze, yanze kumufungurira. Ubu ni ububi aho abaturage bavuze bati mbega umugore mubi, mbega ibintu bibi. Ibyo ni ibintu byagiye bibabaza abaturage baturiye aha hantu, bagenda bavuga uburyo kugira ngo Celestin Ntawuyirushamaboko, urumva bari baratandukanye, kugira ngo Celestin Ntawuyirushamaboko asura abana be, ngo rimwe na rimwe uyu mugore yarabafungiranaga igihe yamenyaga ko Celestin Ntawuyirushamaboko atashye. Igihe yabimenyaga ko atashye aba bana akabafungirana. Hanyuma ubwo n'ubundi bubi abaturage bagiye bavuga bati uyu mugore ni umugore mubi. Benshi bakavuga bati Celestin Ntawuyirushamaboko rwose ubu ngubu ni ukubera iki ko kubu warongoye umugore umeze gutya. Ibyo ni ibintu bigenda bivugwa n'abaturage. Uyu mugore ngo bivugwa ko yarasumbya amafaranga Celestin Ntawuyirushamaboko, kuko ngo yari afite atoriye mu mujyi wa Kigali idoda ibintu by'imyenda, ngo yari umukire ku buryo bamwe mu baturage baturanye nawe bavugaga ko kuba yasuzugura Celestin Ntawuyirushamaboko byose byaterwaga no kuba ngo yaramurusha amafaranga, bigatuma nyine abyimba nyine yumva byimbye, hanyuma akaba yasuzugura Celestin Ntawuyirushamaboko. Hanyuma ikindi kintu ngo kigaragaza ububi bw'uyu mugore, ubwo ahangaha ndagira ngo dukomeze hanyuma tugere mu gihe cyo gushyingura. Se byagenze gute? Yavuze icyo uraza kuza kuba wakumirwa, ibi biganire se byari bimeze gute? Ibintu nk'ibyo ngibyo uraza kuza kuba wakumirwa. Hanyuma ikindi kintu ngo igihe yari kumwe na Celestin Ntawuyirushamaboko bameranye neza, ngo muri uko kubyimba ngo yashatse ko bagurisha inzu babamo ndetse n'indi mitungo. Hanyuma uyu mugore muri uko kubwira Celestin Ntawuyirushamaboko ko bagurisha iyo nzu, urumva wenda sinzi impamvu wenda yabivugaga ngo iyo nzu barimo bayigurishe. Hanyuma Celestin Ntawuyirushamaboko ngo akimara kumva uburyo mayindi y'uyu mugore iteye, ngo yashatse divorce, aravuga ati reka tujye kwaka divorce dutandukanye, ntabwo nyishoboye kuba nabana nawe. Ngira ngo ni ibintu nyine, hari ibintu nyine kwihanganira wabana n'umuntu, ariko hari giye kwihangana byanga Celestin ngo bigeraho afata icyemezo cyo kuba yatandukana n'uyu mugore, aravuga ati rwose mbabarira dutandukanye. Hanyuma umugore aramutsembera aravuga ati wapi. Muri uko kumuhakanira ngo Celestin Ntawuyirushamaboko, nibwo nyuma we yafashe icyemezo aravuga ati reka njyewe noneho nguhunge ngende. Hanyuma niko kugira umugore wa kabiri. Hanyuma ni abantu basobanura cyangwa se ni abaturage basobanura uburyo, ngira ngo nk'ibyo bintu ndabikubwiye ukuntu abaturage bagenda bavuga baturanye n'uyu mugore nyina wabari Claudine, n'abaturage bavuga ukuntu Celestin Ntawuyirushamaboko yahozwaga ku nkeke n'uyu mugore. Nongere nsubiremo, basobanura uburyo yahozaga ku nkeke Celestin Ntawuyirushamaboko, agahinda kari karamurenze. Ibaze ko ngo byageze igihe ubwo Celestin Ntawuyirushamaboko bitewe no kwimwa abana be, afite abana babiri, ubwo ni ku mugore mukuru, hanyuma umugore muto afite umwana umwe. Muri uko kwimwa abana, hanyuma Celestin Ntawuyirushamaboko rimwe na rimwe ari n'igihe ngo yararaga mu modoka, uyu mugore yanze kumufungurira mu nzu yubatse, ngo uyu mugore akanga kumufungurira. Ngira ngo ibyo ni ibintu uriho urumva ukuntu ari ibintu bibabaje
cyane. Hanyuma ikindi kintu kivugwa cyasembuye Celestin Ntawuyirushamaboko muri uko kumoza ku nkeke ngo Celestin Ntawuyirushamaboko yigeze kugira abashyitsi. Arabwira ati muze kunsura iwanjye igihara muze nta kibazo. Hanyuma abashyitsi barazana iwe. Bageze ku gipangu Celestin Ntawuyirushamaboko ngo yari kumwe nabo. Arangije arakomanga ati abwira madame ati se ati mfungurira. Uyu mugore ngo yanze kumufungurira. Muri uko kwanga kumufungurira ngo byabaye ngombwa ko hitabazwa process yo kwica ingufuri kugira ngo binjire. Nabwo kugira ngo binjire mu nzu wapi baganiriye hanze nko kwibaraza. Urumva hanze bagezemo imbere ariko umugore ntabwo ashobora gufungura inzu kubera ko yabonye ari Celestin Ntawuyirushamaboko. Ibyo byose yabikoraga usibye ko ngo iki cyo kuba yamusura cyangwa se yafata abashyitsi bakajya kumusura nyiniwe mu rugo yagiye ku mugore mukuru bari baratandukanye. Ibyo byose sinzi niba wenda ushobora kubyumva none se nifuhe n'umujinya none se ko arabagabo usanga bafite abagore babiri kandi ugasanga abanye neza ibintu nk'ibyo ngibyo. Urumva ko ari ibintu bikomeye cyane. Nibyo abaturage bagenda bavuga uburyo guhozwa ku nkeke. Hanyuma ikindi kintu uyu mugore avuga ngira ngo murabyibuka cyane. Uyu mugore avuga uburyo Celestin Ntawuyirushamaboko yagendaga asahura ibintu abishyira umugore mutoya. Ngira ngo navuga ko dusa nk'abinjiye mu gice cya kabiri. Noneho Celestin Ntawuyirushamaboko ese byagenze gute? Ku itariki ya 12 nakubwiye tugitangira nibwo yakoze ikiganiro kuri BTN TV. Ngira ngo babakobwa yafashaga ngira ngo mwarabyumvise. Hari amagambo bagiye batangaza ibyo baganiriye bwa nyuma ababwira ko arwaye. Ku itariki ya 12 ngo z'ukwa kane yagiye iwe mu rugo ubwo yari kumwe n'abo bakobwa. Hanyuma ukuntu ngo amagambo yagendaga avuga babonaga ko nyine ariho arasezera nyine ariko nyine ntibabimenye. Ariko nyuma yaho baza kumenya ko byanga byakunda Celestin Ntawuyirushamaboko yasezeraga. Hanyuma ubwo ngaho ni ku itariki ya 12. Hanyuma ku ya 13 nakubwiye tugitangira nibwo yagiye ku bitaro bukeye bwaho abikwa ko yitabye Imana. Ubwo byabaye gutyo ibitangazamakuru birandika Celestin Ntawuyirushamaboko yitabye Imana. Celestin umurage yasize mu itangazamakuru meze gute? Ese umugore we bimeze gute? Aratangaza iki? Benshi bakifuza kumenya ibintu nk'ibyo ngibyo. Benshi izo nkuru barazikora ibitangazamakuru ku mbuga nkoranyambaga utuvideo two Celestin Ntawuyirushamaboko yagiye akora inkuru zigeze zitangaje. Ngira ngo mwarazibonye yurira ibiti avuga atantarezo avuganira abaturage imva. Mwarabibonye ukuntu inkuru nyinshi yakoraga benshi bagenda bavuga bati Celestin itangazamakuru ryo mu Rwanda rivuze umuntu ukomeye. Ngira ngo mwarabibonye. Hanyuma ibyo ngibyo bikiba ku itariki ya 15 yitabye ku ya 14 yitabye Imana ku ya 14. Ku itariki ya 15 timu ya BTN TV ngo yagiye gusura uyu mugore we mukuru. Ndagira ngo byumve twageze muri session ya kabiri. Yagiye gusura uyu mugore we mukuru ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa kane yitabye Imana ku ya 14. Ibi bintu uze kuza kuba wanyumva n'aya matariki uze kuza kuba wayafata mu mutwe kugira ngo uze kumva uburemere bw'ibi bintu. Hanyuma ngo mu bintu baganirije uyu mugore mukuru ku kijyanye no kuba basezeraho bwa nyuma cyangwa se kugushyingura Celestin Ntawuyirushamaboko. Hanyuma timu ya BTN ngo babajije umugore wa Celestin Ntawuyirushamaboko bati se ko ari umugabo wawe, bati none ufite iki kugira ngo tube twaheraho tugutere inkunga dusezereho bwa nyuma dushyingure umugabo wawe neza. Batese urifuza ko
hakoreshwa amafaranga ngahe angana gute. Hanyuma uyu mugore baje kumvikana miliyoni imwe n'igice kugira ngo abe yasezerwaho bwa nyuma. Gahangaha ni Celestin Ntawuyirushamaboko ubugisinziriye ku ya 15 timu ya Biteye n'umugore mukuru bari kudiringa ukuntu basezeraho bwa nyuma uyu Celestin Ntawuyirushamaboko uyu munyamakuru. Hanyuma icyo gihe mu kumubaza batese ufite ngahe ubungubu se ubushobozi bimeze gute, yarababwiye ati nta kintu na kimwe mfite, ati rwose nta mafaranga mfite, ati nzariranyije. Nkibutse tugitangira nakubwiye ngo umugore wa Celestin Ntawuyirushamaboko afite atelier idoda imyenda mu mujyi wa Kigali, banza niba ari Kimisagara, niba ari I don't remember. Ariko ni ibintu abaturage batangaza ko anafite amafaranga. Aravuga ngo nta mafaranga afite. Tugitangira nakubwiye ngo Celestin Ntawuyirushamaboko akirwara arwaye yasabye uwo mugore we mukuru kugira ngo aze kurwarira iwe, arabyanga kubera ko batandukanye. Ndagira ngo ibyo byose uze kuza kuba wabisanisha. Hanyuma ku itariki ya 16 kuri uwo munsi ibyo navuga ko big team ya BTN TV baganiriye n'umugore mukuru wa Celestin Ntawuyirushamaboko, aratsembye ati rwose ati nta mafaranga mfite. Hanyuma ikindi kintu bakoze baramubaza bati se none batubayeho gute, ati nta nibyo kurya mfite, ati abana babayeho nabi. Hanyuma ikintu big team ya BTN TV ngo bakoze, bahise bamushakira ibyo kurya, hanyuma baragenda baramuhahira buri kimwe. Hanyuma muri uko kubana n'akababaro bati ibyo byose reka birangire, baramuhahira. Hanyuma ayo mafaranga bari bumvikanye ko ariyo azaherekeza Celestin Ntawuyirushamaboko, ayo mafaranga barayatanga. Ubwo ni miliyoni imwe n'igice. Nizere ko uriho urankurikira. Hanyuma ku itariki ya 16 tugeze ku yindi session noneho yateye saga. Nizere ko nakubwiye ngo kurikira amatariki neza, ayo matariki uyakurikire neza, uyanote kugira ngo iyi kesi uze kuza kuba wayumva. Ku itariki ya 16 nibwo uyu mugore yikojeje mu itangazamakuru, hanyuma ibintu bitangira kuzamba. Nibwo yakoze ikiganiro cyateje saga mu bantu. Abantu benshi batangira kuvuga bati Celestin Ntawuyirushamaboko burya koko. Kwiyo n'igisambo gipfuye, cyangwa se ugasanga umuntu nyine wari ufite imico mibi. Koko bakavuga bati yari umuntu mwiza muri sosiyete, bati Imana imutuze heza, bati rwose yabanaga neza n'abantu, noneho abantu noneho kugira ngo babe baherekeza mu mahoro, cyangwa se abantu babe bavuga bati babazwe bati Celestin Ntawuyirushamaboko yitabye Imana turababaye cyane, batangira kumwe bati burya nuko wari ufite umugore wawe, nuko nguko byari bimeze, wari warataye urugo. Ngira ngo ibyo byo gutura urugo wumvise ukuntu byagenze. Ni nka Celestin Ntawuyirushamaboko yabonye uyu mugore no mu mutwe, bitewe n'ibyo byose nakubwiye tugitangira, aravuga ati ntago mbishoboye rwose, reka nyine kwakunda umuntu avuga ngo reka niha amahoro. Ngira ngo ibyo ni ibintu uriho urumva, nuko nguko Celestin Ntawuyirushamaboko yataye urugo. Hanyuma ngira ngo murabyibuka ku itariki ya 16 uyu mugore akigera mu itangazamakuru, uyu mugore akigera mu itangazamakuru ngira ngo ibintu yavuze murabyibuka. Ati yari yarataye urugo, ati twari twenda kwicwa n'inzara, ati yasahuraga ibintu akabishyira inshoreke, ati inshoreke yarampamagaraga ikantukagura, ati nkabura ukuntu mbigenza. Nabibwira Celestin Ntawuyirushamaboko akansubiza ati ahubwo nimukomeze mutukane. Aya ni amagambo umugore wa Celestin mukuru, umugore wa uramwabonye mu itangazamakuru, yatangaje ati nuko nguko byari bimeze abana kubirukana ku ishuri, aho kugira ngo amuvuge neza avuga ibyo bintu bimeze gutyo. Ariko kandi reka tugere ku kintu kijyanye n'imitungo, ngira ngo murabyibuka.
komeza ukurikira amatariki nakubwiye 15 Biteye nigiye yati bimeze gutya 16 umugore yikojeje mu itangazamakuru banzo byumve ku mitungo ntabwo nza ahantu imodoka yiwe iri ntabwo nzi byangombwa ntabwo nzi ngo yapfuye gute ntabwo nigeze menya ngo yararwaye nta nubwo narinzi ko yagiye mu bitarati njyewe nagiye kumva ni mubyara we wamamagaye ambwira ko yitabye imana tugitangira ubuka kanu nakubwiye ko Celestin Ntawuyirushamaboko yarwaye abwira umugore mukuru kugira ngo aze kumurwaza agiwe uyu mugore arabyanga shyira ikintu cyo kuvuga ngo umuntu murabana mufitanye abana ararwaye ntabwo ubizi barabye abantu bashobora no gutandukana ubuse watandukana n'umuntu umuntu yarwara karemba koko akenda no gupfa utarabimenya utarabibwirwa ngira ngo ni ibintu uri kwiyumvisha mu mutwe wawe ukuntu bimeze gera ku mitungo icyo nakubwiraga nabwo nzaha ni modoka iri byashoboka ko inshoreke ari ifite ibyangombwa amazu yubatse amazu yaguze ibibanza rubaka ariko ntabwo nzi ngo bimeze gute iyo ni imitungo ibyo ni ibintu yagendaga avuga aho kugira ngo abe yatuza abantu bafite akababaro kuko uyu mugabo yitabye Imana cyangwa se uyu munyamakuru yitabye Imana kugira ngo atuze byibura zabivuge ikiriyo cyararangiye cyangwa se byararangiye no kumushingura byose abari bwateza saga ahubwo abantu barababaye we ahisazana icyo kintu cy'imitungo barambwiye ngo ibintu nk'ibyo bashaka kunyima uburenganzira ku mugabo wanjye ngira ngo ibyo byose ni ibintu uri hurumba yagiye abivuga none bashaka kumushyingura njya mbaza nkabaza amakuru bakambwira ko hari abantu babiri inyuma bati rwose ngira ngo ibyo bintu ni ibintu uri hurumva ati barambwiye umugabo wanjye nzabona umurambo bagiye kumushyingura nk'abandi baturage nk'abandi basanzwe ati ikiriyo kiriho kirabera iwanjye ariko ntabwo nzi ngo bimeze gute ati rwose nta nubwo nzi n'umuntu wapfuye ati rwose ati simbiza ati nagiye ku bitaro nirirwayo ati ntago nigeze mbona umurambo ati kandi nibyo nashakaga n'ibyangombwa byose ariko nta kintu na kimwe benshi bakavuga bati ni imbitungo ariko kandi ushobora kubyiyumvisha ni gute wamuga n'umuntu abantu barababaye kuko navuga ko ikintu uyu mugore yashiraga imbere binari kugenda bigarukaho n'abantu bari kugenda bamenya amakuru agiye atandukanye n'ukuntu uyu mugore yakoze ibi bintu abantu barababaye aho kugira mu byo noneho yararizwaga n'ukuntu ibyo byose by'amamodoka atazi ngo bimeze gute ibyo byose by'imitungo atazi ngo bimeze gute ayo mazu yubatswe ibyo byose atazi ngo ibyangombwa biri hehe ukabona nicyo kintu asa nk'ushyira imbere n'amarira yariraga ariko urumva ko ari ibintu bikomeye cyane kuri icyo kijyanye n'imitungo benshi bakavuga batagahinda uyu mugore yagiraga wasanga ari uko ngo bitewe n'imibanire ngira ngo ni ibintu uriho urumva abaturage bagenda bavuga bati nyina wa bari Claudine umugore wa mbere wa Celestin Ntawuyirushamaboko yari umuntu mubi nta muturage wamwumvagamo baturanye yari umuntu mubi cyane ariko kandi ushobora kubyumva nukubera iki haje ihangana ry'umugore wa Celestin Ntawuyirushamaboko ndetse na BTN ibyo byo urabona navuga ko ari nkabo bamushyinguye BTN navuga ko aribo bamushyinguye umugore nyuma yo kuvuga ati nta kintu mfite ati nuko ngo uko rwose nta kuntu mpagaza ahubwo munyiteho kandi murabyibuka cyane uyu mugore wa Celestin Ntawuyirushamaboko ubwo yavuze ko ngo yahamagaraga muri BTN akavuga ati ko rimwe mukoresha umugabo wanjye none koko mwagize mukanyitaho noneho n'abaturage bavuga uburyo bwabo batunguwe n'iki kiganiro cyakozwe ku itariki ya 16 kuko ngo kirimo ibinyoma hafi 100% bavuga bati twaratunguye ibintu uyu mugore yagiye aravuga atariko nta nubwo twatunguwe kuko dusanzwe tuzi ko ukuntu ameze n'ukuntu yahozaga ku nkeke Celestin Ntawuyirushamaboko ngira ngo ni ibintu uriho urumva ukuntu
ari ibintu byababaje cyane. Hari abandi bantu bari kuvuga bati wasanga ikiganiro cyangwa se ibintu yavuze yarabitewe n'agahinda. None se mu by'ukuri waterwa n'agahinda wajya kuvuga werekeza ku kijyanye n'imitungo? Yego, yimwa uburenganzira ku murambo w'umugabo we kwashyingurwa. Ariko kandi se niba nk'uko nabikubwe ku itariki ya 15 yaradirinze na team BTN TV, hanyuma akavuga ati nta kintu mfite, bakumvikana ko bwayo mafaranga nyine agiye kuguturuka muri BTN bakamushyingura. Ibyo byose byo kujya kuvuga mu itangazamakuru n'imitungo ni ibintu byari bihatse iki? Ibintu nk'ibyo ngibyo ngira ngo wagiye unkurikira ukuntu ibintu byari bimeze cyangwa se ibintu nakugejejeho. Hanyuma ari benshi bari kuvuga bati ibi ni ibintu yari kuvuga mbere Celestin Ntawuyirushamaboko akiri muzima, aho kugira ngo ajye mu itangazamakuru Celestin Ntawuyirushamaboko yisinziriye hanyuma ajye kuvuga ibintu nk'ibyo ngibyo bijye bitandukanye mu itangazamakuru. Celestin Ntawuyirushamaboko n'ubundi ataragaruka ngo abe yamwitaho. Ngira ngo ni ibintu uri kugenda wumva no mu mutwe wawe ukuntu bimeze. Benshi bakavuga bati ni ukugira ngo nyine rubanda babimenye mabyiteho cyane, hanyuma iyo mitungo ishakishwe nayo mamodoka cyangwa se habe hakwitabazwa n'inzego zishinzwe umutekano kugira ngo zibigemo uyu mugore abe yahabwa iyi mitungo. Kanswe ko uyu mugore wa kabiri atari yarasezeranye na Celestin Ntawuyirushamaboko, kandi afite impungenge ko ariwe ufite ibi byangombwa byose n'imodoka. Ngira ngo ibyo ni ibintu uri hurumva. Ni benshi bari gusesengura bakavuga bati niba koko Celestin Ntawuyirushamaboko yarapfuye kubera uburozi, benshi bakagenda bavuga bati bintu nk'ibyo ngibyo nyine ubwo nawe urabyumva ukuntu nibitekerezo by'abantu bari kugenda batambutse, bakavuga bati se uyu mugore bitewe n'ibintu yakoze yaba afite uruhare mu rupfu rw'umugabo we? Ibintu nk'ibyo ngibyo nibitekerezo by'abantu bari kugenda bavuga bati ya burya ni ukunguka ibintu byari bimeze. Bati ibintu birakomeye cyane. Tugeze mu gihe cyo gushyingura, ukuntu ibintu byagenze birababaje cyane mu gihe cyo gushyingura. Hanyuma ikintu cya mbere cyabaye mu bihe byo gushyingura nuko ngo wenda ni mbere yaho gatoya, nuko ngo uyu mugore mukuru yamenye ko umwana w'umugore muto wa Celestin Ntawuyirushamaboko yanditswe mu irangamimerere kandi yanditswe kuri Celestin Ntawuyirushamaboko ngo uyu mugore yaje kubabara cyane. Aravuga ati atagiye kufata no kumitunga ati bintu nk'ibyo ngo yarababaye cyane bitewe n'ukuntu uyu mwana yanditswe kuri Celestin Ntawuyirushamaboko cyangwa se bamwandikishije akaba azafata ku mitungo ya se. Ngo uyu mugore mukuru yarababaye cyane. Ibyo byose bihuze n'ibintu yavuze mu kiganiro yerekeza ku mitungo, ubona akababaye cyane. Nyina babaye cyane akavuga ati nuko nguko ibintu bimeze, ati koko nta burenganzira mfite, ntago nzi imitungo ngo iri hehe. Ngira ngo uri kugenda unkurikira, ndetse na bimwe nakubwiye bwa mbere Celestin Ntawuyirushamaboko ashaka kuza kurwarira iwe uyu mugore akabyanga. Ngira ngo uri kugenda unkurikira 5/5. Ikindi kintu cyatangaje abantu cyangwa se cyababaje abantu, ngira ngo mwabonye amafoto yo gushyingura, amavideo yo gushyingura umugore we, navuga ko mutoya ntabwo yigeze agaragara muri ayo mashusho. Ubona ko nyine rura mugore mukuru wari wafashe uwo mwanya nyine ajya imbere ku buryo umugore wa kabiri atigeze agaragara. Kimwe mu bintu byababaje abantu nuko ngo uyu mugore yashatse kujya mu modoka irimo isanduku y'uyu mugabo we, hanyuma iyi modoka akayijyamo ngo arwanya kuba uyu mugore wa kabiri yajya muri iyi modoka. Ngo nibyo yarwanyaga, akavuga ati reka njye mu modoka irimo isanduku y'umugabo wanjye, atura mugore ntabwo nshaka ko ahagera. Ibintu nk'ibyo ngibyo ngira ngo urabyumva. Ikindi kintu cyababaje abantu nuko uyu mugore mukuru yanze ko ikiriyo kibera ku mugore mutoya,
aravuga ati jame noneho ubwo mugore mutoya ngo ni n'umuntu mwiza ubana neza n'abantu ubana n'abaturage neza kuburyo avuze ati noneho niba ari ukubishaka ati niyirwa natera amahane ati nanjye ni umugabo wanjye ati reka bigende gutya ngira ngo ibyo ni ibintu uri kumva hanyuma aravuga ati rwose nuko nguko ntabwo azajya kuri uriya mugore muto yababanaga ngiye wagomba kuzi wanjye ngira ngo ibyo byose ni ibintu uyu mugore mukuru yarwaniriye hanyuma kugira ngo abantu be bavuga bati imitungo buriye nibyo byangombwa byigwe mu bimuhe dore ni uri kugaragara dore nuko nguko ibintu bimeze ngira ngo ukomeze unkurikire hanyuma ariko kandi ndi hafi gusoza ndabura iminota mikeya kugira ngo anze kuza kuba narangiza kukugezaho iyi nkuru ube wamenya ukuri kose kw'ibi bintu hanyuma tugeze mu gushyingura murabizi abantu bahawe amajambo bari bitabiriye basina Gerard baravuze umukuru wa Biteye TV inshuti ziwe mu gusezera mu rusengero ahantu henshi bavuga bati tubuze umuntu umeze gutya byari bimeze gutya ariko ari n'andi makuru yagiye hanze ko Celestin Ntawuyirushamaboko burya ngo yavukanye impyiki imwe yarafite impyiki imwe hanyuma yo namakuru yagiye hanze nyine abantu bavuga bati nuko nguko ibintu bimeze hanyuma mu gushyingura bahaye ijambo uyu mugore wa Celestin Ntawuyirushamaboko none se ubwo ngubwo mu mutwe wawe ubwo urumva uyu mugore yari kuvuga ibiki ko yarukiye akarumira kaburi ibintu avuga yari kuvuga ati se umugabo ni mwiza ati Celestin Ntawuyirushamaboko twabanye neza yari umuntu mwiza ati rwose nta kibazo cye kandi mu itangazamakuru yamaze kubizambya ku mbuga nkoranyambaga batangiye kuvuga bati dore bati nuko nguko uburya ubwo urumva uyu mugore wa Celestin Ntawuyirushamaboko yari kuvuga iki kuko byari byazambye yari yavuze ati tiyambereye umuntu mubi ariko ibaza ibintu nk'ibyo ngibyo siko wa mugana ariho nanjye nabyumva ibintu nk'ibyo ngibyo ibintu nk'ibyo nibwo nabyumva umuntu yitaba imana bakavuga bati batiki batuze ukuntu yumva yari yarajujubije umugore yari yaragize gutya none n'umuntu babanaga akaba ari wujya hariya agatanga ubuhamya kandi bubi avuga ati ni gutya ati yari yarataye urugo asahura ibintu ashyira inshore cyagira gutagira guta ati nta kintu abana babirukanaga bagira ni mujye n'amakuru dufite kuri ubu ngubu amakuru dufite nuko ngo abana bigaga neza nongere mbisubiremo buri gihembwe barihirwa ngo ari n'igihe Celestin Ntawuyirushamaboko yajyaga gutwara abana ku ishuri akongera akabagarura ariko kandi mu ibanga rikomeye cyane kuko uyu mugore mukuru ngo yangaga kubona Celestin Ntawuyirushamaboko ari kumwe n'aba bana babyaranye ibaza ibintu nk'ibyo ngibyo ukuntu ari ibintu bibabaje cyane ku rwego rwo hejuru ngaho banza umbwire muri comment ibintu uyu mugore yari kuvuga ku kiriyo ni umuntu mwiza yakoze gutya dufitanye abana yari kuvuga yararuciye ararumira aburi kintu avuga abura amagambo neza atangaza bitewe nawe n'ibintu yatekerezaga yakoze mu itangazamakuru avuga ati Celestin Ntawuyirushamaboko nuko nguko yari umuntu mubi mbese ibintu nk'ibyo ngibyo ngira ngo mwarabibonye namwe mu itangazamakuru nk'uko nanjye nabibonye hanyuma navuga ko ari aya makuru ahari sinzi ukuntu uri bubyumve muri comment ushobora kutwandikira katubwira uti ngewe ndabyumva gutya nuko nguko uburya nuko nguko byari bimeze aya ni amakuru agenda atangwa n'abaturage baturanye na nyina wa bari Claudine umugore mukuru wa Celestin Ntawuyirushamaboko bavuga bati twebwe story turayizi ukuntu Celestin yataye urugo nuko nguko kwari ukubera umugore kwa kundi nyine uhunga umuntu ukavuga uti reka niha amahoro nuko nguko ibintu bimeze ndabashimiye reka twongere twifurize iruhuko ridashira Celestin Ntawuyirushamaboko nukuri yari nk'inkingi ya mwamba mu itangazamakuru mu Rwanda ngira ngo umuyobozi wa Rwanda Media Commission yabigarutseho Cleophas Barore yabigarutseho ukuntu Celestin
ari icyuho asize mu itangazamakuru ryo mu Rwanda, kuko yari umuntu w'umuhanga cyane. Inkuru nyinshi yakoraga zo kuvuganira abaturage, agenda avuga ati rwose ni umuntu yavuga ko nyine asize icyuho gikomeye mu itangazamakuru ryo mu Rwanda. Reka ndangiriza ahangaha, reka mbashimire cyane mwese twabanye, reka mbaze nkurarikire, niba utarakanda subscribe kandi subscribe, like, share ndetse na comment, kugira ngo nitujya dushyiraho inkuru y'ubwo bamuhambire bagenda bazikurikira umunsi ku munsi. Wikugane niyo nzogera iri ku ruhande kugira ngo winjire mu muryango mugari w'abantu bagenda badukurikira. Hanyuma iruhuko ridashira, rest in peace kuri Celestin Ntawuyirushamaboko, ndetse by'umwihariko n'abantu bababajwe cyane n'urupfu rwa Celestin Ntawuyirushamaboko, reka tubihanganishe. Nuko nguko story yari imeze, aho benshi bitekerezo by'abantu byagendaga bigaruka bivuga biti nuko ngo ibintu nk'ibyo ngibyo, ngira ngo mwarabikurikiye. Nitwa Shadu, iyi ni Shadu 250 TV. Uwiteka akomeze abarindi kandi abahe magara mazima. Njyewe ndabakunda cyane.